Wabonye ukuguru? Wallahi, mbega ikwisi wayibonye? Kora kuguru kumeze nko kwa ni Goriyati nyine. Ahubwo rezera Goriyoti nta naho bahuriye. Ahubwo ubwo babakinyi ba APR babandi ngo bane baragatowe. Baragatowe. Kube bakubita wallahi mu nzove firiya hariya mu bisheke. None se wamenye amazina ye? Izina ryiwe ni wallahi ni izina rye, amazina ari nimba ari ni izina Al Ismail. Ismael. Urumva Ismael no muri Quran arimo, kandi urumva Ismael birumvikana no muri Quran arimo. None se reka ngubaze. Kiriya gikinyo wabonye cyaba kiri Ubwo urumva nyine si ubwo umuntu uri muri Quran yanditswemo izina riri muri Quran akaba ajya muri Rayon Sport, ubwo Rayon Sport igize amahirwe marayika. Hari exercice nashize hariya asa nkaho ananiwemo, ariko ni façon yo kumureba. N'ejo tuzongera kandi tumurebe ko imyitozo ye iracyari hasi, imyitozo ye iracyari hasi, no kureba uburyo bwo iyo ari gukora imyitozo n'abandi ishobora kuzageraho ajya muri rythme nziza ishobora kuko ntabwo ari njye nyine nzareba, kuko n'abandi bazareba, n'umutoza azaza nawe azareba, kuko haracyari igihe. Nta bintu twahindura uburyo bw'imikinire, kuko ikintu kiriho ni uko mu mikinire dusa nkaho turimo turakina turi trop lent, turimo turakina gahoro. Yeyo, ni uko rero mu nzovu biri kugenda binyurwamo neza, harimo abandi bajemo b'abagande benshi cyane, benshi. Ese niki bagiye guhindura muri Rayon? Ismael bari kuvuga ko ngo ari no muri Korowani, ese bizamugendekera neza? N'ibindi byinshi cyane wahishiwe ku ekipe ya Rayon Sports n'ibiri mu rukiko. Abantu benshi bagiye bagira bamwambitse iki, bamwambitse amajipo, bamwambika buri kimwe. Ikipe ya Rayon Sports kabisa yazanye agashya muri retour kabisa, bagiye kuba bazana umutoza bamaze kugeramo, ariko umutoza yavuze byinshi kuri uno mukinnyi, avuga yuko atari ku rwego rwo gukinira ikipe ya Rayon Sports. Ese biraca bicura iki? Nibyo tugenda twitega ngo turebe ese ni bande bamuzanye? Umunyamisiri kabisa, Miss, umubonye wagira ngo ni Miss cyane, ararenze, ararenze, afite ubukaka. Rayon bo bishimye cyane bavuga bati byibuze ba bakinnyi bo muri APR dore nta wundi bakotingaho, bakotinga ku ikipe ya APR FC. APR FC niyo bakotinga bavuga ati ba bakinnyi baba wagira ngo ntibareba, barimo ba William Toyi, baraza kuba babona icyitwa ishano. Reka turebe uko biza kugenda rero, nibyo mwamuhishiwe, turebe ko bazamwe, reka turebe ko azaza kuba yatsinda igeragezwa ndetse n'ibindi byinshi mwamuteguwe. Ikipe nyinshi zo zamaze kuba zagira, ndetse na CAF yaje kuba yasohora itangazo ibwira abashinzwe Stade Amahoro, baza kubabwira yuko bagomba kugabanya ibiciro. Ikipe ya Al Ahly igiye kuba yakinira igikombe cyayo hano mu Rwanda yo mu Misiri, bavuga yuko igomba kuba yagabanyirizwa ibiciro, bitari ibyo bakaba bashyiraho ibindi bihano. Ese nibyo? Dore ko iri tangazo ryavuye kuri FERWAFA, bavuga ko bamaze kubikonfirima ko bagomba kuba bakira imikino yabo, aho kujya mu Misiri babonye nta kindi baba babafashije. Itangazo ryavuye muri CAF rero ni uko ryaje kuba ryanzura ko baje kuba banzura kabisa, bamaze kuba bashyira iri tangazo hanze bavuga ati twewe turabasaba yuko mugomba kugabanya igiciro cya Stade Amahoro. N'ibindi byinshi mwari mutegereje, babwira ngo we twabanye umwaka wose, reka ngende ngushimira mbwira ati umwaka mushya ndetse na Noheli nziza.